Turabasuhuje cyane bakunzi ba Yago TV show aho muri hatandukanye munce zitandukanye muherereyemo waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa hanze y'u Rwanda upfa kuba ukunda ibiganiro tukugezeho gatanu kuri gatanu umunsi kuwundi ibyamamare bitandukanye tubigeraho kugira ngo tumenye ubuzima bibayeho tumenye aho byavuye tumenye aho bigeze ubu ngubu ese wamwigiraho iki uyu munsi wo mubona kuri screen zanyu yitwa Mutuye Yezu Oswald ariko mwe mwamenye nka Oswakim kuri mwitangazamakuru cyangwa se mu mwuga w'itangazamakuru kuri Twitter kuri kumbuga nkoranyambaga zitandukanye ni Oswakim abenshi mukunda ijwi rye wenda mutaramubona abenshi mwumva kuri radio DC abenshi mwamukurikiranye kuri City Radio gihe kinini uyu nguyu niwe turi kumwe kano kanya tugiye kuvuga ku buzima bwe benshi mwamukunze wenda mutazi ubuzima bwe cyangwa se ibyo yagiye anyuramo ariko uyu munsi tugiye kugerageza kubaramburira ubuzima bwe uyu nguyu yize ibijyanye na communication cyangwa se itumanaho abyiga muri kaminuza y'Ibutare hariya mu majyepfo y'u Rwanda hanyuma igihe kiragera ayoboka radio Sarus niho yatangiriye umwuga w'itangazamakuru yakoze imyaka itatu mu bigano bitandukanye dore ko ari n'ikigano kibijyanye na science yakoze hariya kuri Sarus aza kuva kuri Sarus muri 2009 gutyo yerekeza mu mujyi wa Kigali nawe aravuga ati reka nje gutegerereza umwami mu murwa akigera mu murwa yakoze imyaka 8 yose kuri City Radio radio mwakunze muri benshi radio ntekereza ko nawaza kubyivugira niho izina Oswakim ryabereye rinini kabisa abantu benshi baramumenya mu bigano bitandukanye yakoranaga na mugenzi we batajya batandukana kuko ni duo ikomeye cyane n'ujya kurana uyu munsi habarizwa muri radio DC bari kumwe magingo yanga imyaka 8 arayikora muri City Radio irirenga 2018 nibwo yavuze ati ndacyari mu murwa umwami Yesu azadusanga hano nyine nibwo yabonye rekritoma imukora kuri City Radio imwerekeza kuri Radio DC uyu munsi abarizwaho n'umugabo wubatse ntimumurebe gutya ngo mwigire ko mubona gasore n'umwe na gasore n'umugabo arubatse n'umugabo w'umuhanga cyane ari mu bagabo bari mu mugabo itangazamakuru ngiyewe n'ubahankunda n'ibitekerezo byabo Oswakim turakwakiriye kuri Yago TV urakoze cyane Yago umeze ute meze neza nta kibazo urakomeye ndashimira Imana tubwira ngo wavuye hariya hakurya gute ndo mvuye mu kiganiro habona kuri television dise hakurya hehe hakurya iriya za Butare iruhande hari ahantu heza cyane iba ubwenge muri rya shamba rya Arboretum aho iyo wagize Imana ukabona icyo ushyira munsi y'ishati ujya kicara ukumva akayaga ukanitegereza abatambuka wicaye kuri za ntebe bita bandeko haranantu hatagatifu niko nahita ariko nanone amateka yawe nayo harimo agaragaza ko atari hatagatifu ariko igikuru nuko icyo wagiye kuvanayo ukivanayo hari muri introduction hari akantu navuze uyu niwe munyamakuru ujye ugerageza gutinyuka akavuga nk'ikintu abantu benshi badashobora kuvuga ndabyibuka hari wenda turaza kubirambura nitugira umwanya hari nk'inkuru twize no guhurira amahano gutya twagiye mu mahugurwa Francis Kaboneka arakureba ati Oswakim ati ndagusuhuje ati irasagura yibuka yigize kuba hagati yawe niba ari inkuru rwatangaje niba rwa rwenya ndose ko ari urwenya nateye na Mr. Kaboneka ndabyibuka urabyibuka byageze he byaje kurangira bite irasa yari saga we yaravuze ati fata mikoro mfata indi tuganire sare yari ikonje irashyuha so ntabwo nibuka we yaravugaga ati Oswakim mwamwumvaga ni mwamubona mutaramubona muransengerera dore ndamuberetse dore nuyu hari igihe anyuzamo akantondagira ndamubwira ariko ministre ubwo nakinywe ko kugutondagira nkande kwe ko mvuga ibyabaye so nuko turaganira muri ari inshuti yanjye ntekereza ko n'ubu tukiri inshuti nubwo tudaherukana yego ya ntabwo byari big deal kuko ikiganiro twakoraga cyafashaga ministeri ye kugira ibyikosora so burare yagira ngo abanyereke kandi koko anashotore tuganire duterana ubuse byari byo ngibyo byo ko gutera ubuse na minister bibahakeya ni ikimenyetso cy'uko abayobozi bacu rimwe na rimwe banyuzamo bakiyoroshya kugira ngo baganire nabo bayobora twinjiye ku buzima bwawe rero Oswakim abantu benshi bakunda ijwi ryawe abantu benshi bakunda ibitekerezo byawe abantu benshi bakunda uburyo uganira bakunda sinekereza ko 33,000 byose ngira ngo bigukurikirana kuri Twitter ari injije ni 33 cyane 23 oya ni 33 ntekereza ko bigiye kuba na 4 ya uganira kugira ngo abantu bangana gutyo bagukurikirane nuko baba bavuga ngo uyu muntu turamukuraho ubwenge hari inyota dufite ariko tugomba kumarwa n'uri ya muntu ntabwo rero abo bantu bose ari injiji bafashe umwanya wabo bakavuga bati reka dukurikirane Oswakim ndagira ngo twinjire ku buzima bwawe Oswakim rero uramutse ugiye kumusobanura ni igitabo ugiye kugibumbura ugisomere abakurikiye Yago TV show kano kanya wasobanura gute Oswakim
Oscar Kim ni umuntu umubyukuri ukunda abantu ukunda gusabana ariko nanone akagira n'igihe cyo kuba yaryoherwa no kuba ari wenyine adashaka abamuvangira akisomera yana bitotsi byanamufata agasinzira akanga umuntu wamuvana muri ibyo bitotsi yego nabwo akunda kurya cyane kuko kurya abayumva biri kumutwarira igihe ni ikintu kitari cyiza nisanganye ariko iyo nanone apetiyaje na kintu kinyohera nk'ibiryo kunywa nabwo ni gakeya nabwo nkunda ibintu byatuma nsinda yego so nkakunda akazi cyane cyane agatuma abantu hagira icyo biyungura mu mutwe wabo mu bumenyi bwabo mu myitwarire yabo bahinduka ibyo bintu binyohera nkakunda kandi kureba match nge niyo wayinyereka ndumwe nta kibazo niyo wayinyereka turi mu kivunje ubwo ari mu kivunje ubwo inzenya ziba nyinshi kurenza kuyireba nuko nguko ya hanyuma rero wavukiye he ukurira he uvuka mu muryango w'abana bangahe kubijyanye n'amateka wenda y'ubuzima bwawe mu muryango kuko ari wowe umuntu wa mbere ugiye kumbaza bene ibyo bintu kuko mba numva nta kintu biri bufashe nk'abantu bakuri iki kiganiro ariko karere mfukamo ni Rurindo umuryango wacu ni umuryango mugari kuko twese hamwe turi abantu umunani jewe mbanziriza wa nyuma nuko nguko ya reka ngubwire impamvu y'icyo kibazo rero urumva kuvuze kukomoka muri Rurindo yes ejo cyangwa ejo bundi ushobora kuba ministri cyangwa ukaba depite ibyo byo bizatangazwa urabyumva ariko iyo umuntu ashakishije amateka yo kuvuga ariko usubundi Oswakimu avuka hi byibuze ashaka kuza kare kino kigaragara bati Oswakimu yigize kuvuga kakomoka mu karere ka Rurindo naho ngaho niho vuka hanyuma mu muryango w'abana munani wo kaburu wa kangahe wa karindwi ubanziriza umuherereza ubuzima bwawe bwa cyane bwaranzwe n'iki uyu munsi uri umunyamakuru nibyo wakuze wumva uzakora cyangwa hari ibindi wikundiraga ariko aho hantu hari bukuryohere kuko nibura harajyana na n'umwuga wanjye nkiri umwana data yakundaga radio cyane pe akanayifungura mu gitondo tukumva za ndirimbo za burakeye yaba radio yagize ikibazo amabuye ashaje arimo kuyakuramo nkabona ibintu by'ibyuma cyari bya radio bya bitanasional kuko iyo amabuye waba gufunga ha amabuye wabonaga utuntu turimo tumeze nk'utuzu turimo tumeze nk'amapesi utundi tumeze nk'imisenyi imikwege myinshi hagira amatsiko noneho nkavuga ni fungura ahantu banza ariho abantu bavugira tubarebe urumva byatumye nkunda radio bituma menya abanyamakuru nkatangira kubigana ba mabiri sibomana nyuma haza ba Jean Jules Mazuru tukabigana ba Niseti Karege ba Wiri Rukundo kuburyo nkiri umwana rwose iwacu yabaga hari agasembuye ari abantu baje kwateranira banywa aho muri Rurindo nabasukaga ijambo kugira ngo mbagezeho amakuru rwose ukiri umwana ku myaka ingahe ubwo nk'umunani hagati y'umunani n'icumi n'umwe gutyo yego kugenda kugera kuri za cumi n'ingahe natangiye tronc commun nkomeza umwuga nkasetsa abanyeshuri bagenzi banjye mu buryo bwo kwitwara kinyamakuru nogezaga n'umupira rwose ikigo cyacu cyahuye n'ikindi nkogeza ku buryo byaryohaga abarimu bakareba bakishima ngeze no muri tronc commun nashinze radio itara mu by'ukuri yavugaga mu gitamaduni gusa twahitaga ijwi ryaje mu ki ivugira muri yaje mu ki yes ijwi ryaje mu ki ivugira muri hotel mwotsima yisherenge hotel mwotsima yisherenge cyari igikoni cyacu so ijwi ryaje mu ki yaje mu kiniki association des grands mangeurs qualifiés nakubwiye ko ntakunda kurya ariko nabaga muri iyo association y'abarya cyane ariko byari mu rwego rwo kugira ngo nisekereze kandi twarakoraga kabisa tugakunda kwiga tugakunda gukora n'imirimo y'isuku yo gutunda ibyo baduhaga ku ishuri ngo dukore kabisa twabaga turi aba mbere mu kubikora so iyo radio rero yari ihari yitwa ijwi ryaje mu kitegura amakuru ikayavuga ifungura mu ndi menye ngo hiyi munayo sikiriza ni sauti raje ibyo byose tukabivuga abantu bagaseka hanyuma ariko nanone tukavuga n'ukuri ko mu kigo kuko hari abanyeshuri bazaga bakambwira bati tuvugire ibi kabivuga mu buryo bw'amarenga yego hari n'ibyigeze gushaka kunkoraho animatrice twamuvuze yaraje abakobwa hanze yagiye muri dom asanga bari gusakuza urumva arabasohora urumva abaraza mu mbeho hanyuma twakoraga ryari ku gatandatu mu gitamaduni bati tuvugire rwose animatrice yaturaje hanze mu mbeho turabyimba tugira dute nuko ndabivuga yego animatrice biramurakaza bampa igihano cyo gukoropa gukora toilette icyumweru ndabwira ni iki si igihano ndagikora nishimye muraruhiye ubusa n'ubundi yakorwaga n'umuntu
kandi nange ndu umuntu nzajya mbikora kandi bikore neza nisubirire mu ishuri ubusa ni mwihimye tabikora barangije barababara kobera babonye mbikoranye ibakwe abikora nishimye n'umutima ukunze barababara bati kisijyano twayose kakim so nuko rero nari mfite n'ikinyamakuru nise twinegure utashobora kubona aho kiba twavugaga umusogongero wacu gusa nigana mukesha abatwara Dismas nuko rero ubwana bwanje n'umwuga w'itangazamakuru biri connected so ubwo muri secondaire wizi bijyanye n'iki mbere ko tugera muri kaminuza okay ubwo muri cycle supérieure najye kwiga inderabarezi bantu bati nabwo uzabona bourse ndavuga ni nzayibona kuko bafatiraga kuri arindwi twayibonye turi abantu batanu ku banyeshuri nka magana twari ya gatandatu umunani ya gatandatu umunani A B C D kugenda kugera kuri G after G maybe kwari benshi ariko tuzabonye batanu nanjye ngira Imana nzamo kuko narabikundaga nashaka kumenya psychology cyo cyari kinjyanyeyo kandi ntekereza ko ibyo navanyemo bifitanye isano na psychology bihagije yego hanyuma kaminuza werekejeyo navuze ko wize ibijyanye na communication ubwo wabitangiye ryari wabisoje ryari twinjiye muri school of journalism and communication 2006 ari ya muri kaminuza y'u Rwanda ubwo mu wa mbere no mu wa kabiri mwiga muvanze mubyiga hamwe noneho mwagera mu wa gatatu bamwe bagahitamo kujya kwiga journalism itangazamakuru abandi bagahitamo kwiga itumanaho nahisemo kwiga itumanaho ko nabonaga kwitangazamakuru niyo waba warize amashuri yisumbuye bakaguha amahugurwa warikora n'umwuga ni art ni nk'ubuhanzi nko kubaza nko kubumba ibyo bintu nago bisaba kujya kwiga theories nyinshi so ubwo nahisemo kujya kwiga rero communication kuko yo igira theories nyinshi kandi iyo wayize neza ubishoboye ushobora kuvamo umuntu ushobora gukora imishinga neza mushingire bana n'iby'itangazamakuru ushobora gukora gutegura ubukangurambaga bugamije guhindura imyumvire y'abantu niyo mpamvu nahisemo kujya kwiga communication ndayiga ndayirangiza ubwo niyo degree yanjye ngo yirangije ryari 2010 nibwo twagize graduation hanyuma ariko nyuma yaho za 2013 nagiye kwiga masters ako ntabwo nize communication nize development studies nashaka kubihuza ese ndamutse ni ngombwa ko njya kwiga communication for development cyangwa nyana ni development studies noneho nzabihuza nuko nsanzwe narize ibya communication mbashe kuba nakora mu mishinga irebana no guhindura imyumvire y'abantu kugira ngo bagere mu majyambere nibyo nagiye kwiga ariko kujya gushaka akazi kajyanye nabyo numvise bitandimo ni nkomeza kwikundira umwuga wanjye bitangazamakuru ubwo masters wayigiye he yagiye muri Mount Kenya University Mount Kenya wirangiza ryari yo ni umwaka umwe n'igice umuntu ababirangije uburabirangije ariko ukomeza ya passion y'itangazamakuru ndagira ngo tubwire rero igihe noneho wavugiye kuri micro bwa mbere nibubyibuka wavuze iki hari mu buhe mwaka hari 2007 ukwezi ngombe kuba rukwa kabiri nge nago nyanandika bene bina bintu by'amatariki na za anniversaire yange nabyo nago nyanyiziza kire kandi kumwe na mama ni uzigiye navukiye nuko yababaye nge ntabyo nari nzi ubundi umuntu amenya ibya ibintu gusa bimubayeho ahuye nabyo nyuma y'imyaka itatu ibya mbere y'imyaka itatu biragenda ubwonko burabisiba wakubaza ufite imyaka ibiri n'igice icyo wakoze ntacyo wamenye ariko itatu umaze kwigeza urabyibuka so ubwo rero niyo mpamvu birthday yanjye iyo ntari kumwe na mama ntabwo nyizihiza ashwi so ubwo rero uvuka tariki zingeze ukwe kwezi byango wenda uvuka ku itariki umunani z'ukwa gatandatu ndi mu Gemon urumujemo amashagaga nibiki byose biterwa n'ukwezi navutsemo so ariko bigahuza na group sanga yanjye ya O plus yes hanyuma rero urambaje itariki navugiye kuri radio nabwo nzi umunsi ariko nakiriwe n'umugabo witwa Alexis Namahoro ubakora muri RBA so niyo wanyakiriye ari saa mu kiganiro cy'abaganyuma ya saa y'amakuru ya saa mbiri za nimugoroba cyo kumva ku munsi biriwe no kuganira n'abantu hakazaho n'ingingo wenda ishobora kubahugura n'utuziki tworoheje nakitaga ko ari ikiganiro cya kiraya kuko Alexis Namahoro yavugaga akajwi gashobora gusinziriza abantu so icyo rero nakigiyemo mu by'ukuri si ubwo banari mfite ahubwo nuko numvaga ko iyo ari nijoro wirinda
kuvuga ibigambo byinshi yego ukirinda no gusa kuvugira hejuru yego yitwaramo gikobwa ndo zikora gikobwa aho rudo havuga imana we baragasarusa rareba ati oswarida gaberanye nibiganiro by'amagambo ndamuha makuru ama makuru ka hafi ya mashatse ko yamagatatu mu cyumwe ndavuga ni oya mpakabiri basi umpe n'ikiganiro yego amakabiri ama n'ikiganiro ndavuga ndashaka icyamenya nibi nico gihugura abantu arachima ngarebye byo mutundi bamenye bya mujye abandi wasangaga barwanira kujya gukora bya biganiro by'intashyo byo gusaba indirimbo biragoya nge ntabwo nigeze mbikora yego no kuba ndi umunyamakuru ugira ibigambo byinshi ni ibintu ndaza kukubwira icyabiteye ubundi nari umunyamakuru wishakira gukora kuri field nkagenda nkahura n'abaturage nkaganira nabo bakampa ikiganiro bakampa ibibazo bafite cyangwa se ibyiza bagezeho nkabikoramo inkuru y'iminota ibiri ayihitisha cyangwa se ikiganiro cy'iminota 15 nkagihitisha ibyo kujya kuri radio ngo nakire abantu ngo alo alo ibyo ntabwo byari ibyanjye byaje nyuma kubera impamvu turageraho yego ya uwa winjiye muri Sarusi 2007 uhakoze imyaka 3 2009 ubuje Kigali itatabwo yuzuye neza hey. Ubwo na twakoraga tuniga birumvikana nandika n'igitabo ndakirangiza nuko nza kuri City Radio waje Kigarute ndagira ngo twumve urugendo wakoze uva hariya aho wabaga byari bigeze ese kuri Sarusi warusize inkuru ki so in fact kuri Sarusi twavaga yo umuntu atabishaka yari radio ikunzwe cyane twagiraga ibiganiro koko abantu bavuga bataba n'abantu bize ariko nanone ukumva radio z'i Kigali zatangiye kugenda zigerageza gukora ibintu bijya kuba nk'ibya radio service yego ari mpamvu bampamagaye ngo nze mbafashe mu ishami ry'amakuru ndaza kuri City masanga umugabo witwanje ari mutabaruka nyuzurumu yabo yari ntoya cyane rifite abanyamakuru batatu Eric Muvara Elise Byiringiro na Angeli Mutabaruka cishwe ditayitwa gashumbusho so ngo ndaza nanje ninjiramo turatangira turakora nkajya mfatanya na Angeli kufusama makuru nuko ko yabaga kazi ubwo ni 2000 kangahe 2009 hagana 2010 2009 winjira mu murwa mukuru w'u Rwanda I Kigali nibwo bwa mbere wari ujemo cyangwa wajya guza yo najyaga ku ishuri nacaga he ntasaga gusura na bene wacu ntabwo byari bitangaza kuba rero wari winjiye noneho uzanywe no gukora cyakintu wakundaga cyakintu wakoraga kuri Sarusi ubwo nagira ngo tubisanishe tunabihuze Sarusi ubushobozi bwari bwifashe bute ese kuri radio waruje ko byari byifashe bite dukuye ko bari radio yari iri mu mugi uravuga ubushobozi bw'ibitangazamakuru oya ubushobozi bw'amafaranga bwari bukuye kuri Sarusi bukakuza ntabwo kuza gukora kugira n'igitangazamakuru uvuye kuri Sarusi ari ikibazo cyo kuvuga ngo ngiye haragatubutse hariya kuri Sarusi twabaga turabakorera bushake sibyo ko kugira ngo banagufate baguhe iyo volunteering byari amahirwe ntabwo ari buri wese wabihagaga bagukoresha agateste bakareba niba radio utazayisubiza inyuma so ikindi hari agahimbaza musiki baduhaga gatoya ako kadufashaga kubaho dukeye kurusha wenda abandi banyeshuri bagenzi bacu ariko ntabwo ari ibintu wari bugume gufata ngo bizagutunge we kandi nabwo wabimaragaho imyaka runaka ukavaho ugaharira abandi baje mu myitozo baje mu muri iyo stage so radio Sarusi cyari gikoresho pedagogique cya kaminuza ntabwo ari radio y'ubucuruzi ntabwo ari radio y'abaturage ya Sarusi ni radio nk'uko waba wiga iby'amashanyarazi akaba hari ahantu mujya gushyirira mu bikorwa ibyo mwiga so ubwo rero nagombaga kuza gutangira umurimo cyangwa se umwuga ugomba kununga ariwo bita profession ikintu cyitwa kugikora professionally iyo aricyo ukesha imibereho iyo ataricyo ukesha imibereho ugikora wenda kikagutundi dufaranga ku ruhande ariko ataricyo kamara icyo gihe ugikora nka passion ugikora se nko kugikorera ubushake cyangwa ari nk'ikiraka ariko narinje no gutangira gutungwa n'umwuga w'itangaza makuru yes mutuye Yesu Oscar D uzwi ku izina rya Oscar Kim yavuye kuri Sarusi azi Kigali izina Oscar Kim arifite cyangwa yarifatiye Kigali ese ryaturutse kuri Sarusi narifite ryitwa Oscar Ki Oscar Ki Oscar Kim yavukiye kuri City Radio kubera ko nafunguye Twitter buri iyo zabisuzume neza mu Rwanda nubona umuntu wananze gufungura Twitter mu bantu bazwi ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'abandi ntabwo mbazi ariko mubonje nkurikira njye ndi kuri Twitter kuva 2000 na
na 10 mu kwa gatano kwa gatano 2010 president yiriho muri za 2009 urumva so ariko ntabwo ari twitter tumye nitwoswa kimwe ahubwo ni za facebook zabiteye kuri kuko kuri twitter ni ati oswaki so nyuma rero iyo m ni mutuye yezu osw ni oswald oswald iyo ki cyangwa se ki ni kiwi kuko ni gatron kome nari igikara cyane abanyeshuri banyitaga kiwi barinyise kubera animateur wacu witwaga mwana funzi witwaga kiwi yaragiye karamukundaga baravuga ati aho kugira ngo izina rizime reka turi kwite ni urambyaye ndabifata bakwita kiwi eh Oswald kiwi ko wiraburaga mutuye Yesu ubanza Kigali yarakoze akazi oya ari makantu ka ni gusaza iyo ugenda usaza usaza binzobe oya ibintu bigenda bihinduka yusaza n'imisatsi yari mu kari hinduka umwe rwanzwe kuba uruhu rwa rumukara rwahinduka inzobe ariko mana we hanyuma ubwo Oswa Yeah. Ni oswari di biva nyine ni osobiva kuri oswari di yes. Hanyuma ki oswa ki ki k i ni kiwi yes hanyuma m ni mutuye yes izina ribaribaye oswa kimu yeah. Gutyo cyangwa se oswari di gutyo ndagira ngo rero utubwire winje still radio ibihe yep. Wahagiriye ukihagera byari bimeze bite ngo ruje kuri radio nono yabanyamugi radio ikora abanyamakuru bakomeye banazwi yananyuza abandi banyamakuru bakomeye nabo yeah. Wabyitwaye mute bwa mbere uvugira kuri mikoro za sitiwe umuntu wazaga aturutse muri kaminuza aturutse kuri Radio Salus yazaga afite ibyo bita overconfidence jewe uzabaze abona hasanze ba Angeli ba Kenisi ba Nitapendo ba Victor Fidel yaragiharira so bazakubwira ko naje ndi umuntu wikonjeye abgo byo gushaka gukandagira abantu nguvuye muri kaminuza nari mbifite nakoraga makuru nkasoma hashize hafi nk'ukwezi anita tutarahura kuko nabwo makuru ya mu gitondo twavugaga twayakoraga nimugoroba mu gitondo akagarukaho kandi anita yakoraga mu gitondo ako kumva umuntu kuko amakuru yacaga mu kiganiro cyabo umunsi uke umuntu ninda mbonye yarasetse ati ni wowe kumbi so nukore banyakira neza bamuvara ba Elise bashungusho bose mbona misemenyera nakibazo tukajyana gusangira bakanyereka aho nicara aho nshira ibintu byanjye bakambwira uko nitwara kugira ngo hatagira abanyiba kuko harimo n'abakorakoraga urumva mpava amahoro nubwo bigeze kunyiba ikofi yari irimo udufaranga duke nacungeragaho harimo utudolari 200 n'uduhumbi niba ari 90 kofi ndayibura ariko ngira imana iraboneka icyo nicyo ntazibagirwa hariya urumva batari bansubije kwisuka yaboneze se udufaranga turimo twari tukirimo umuntu wayibye twari mu nama ayifurika ahantu hari printer hanyuma rero ndiruka njya aho nabaga kureba ko nayisize yo ndayibura rero turagaruka turashakisha aho ngaho tuyigwaho nsanga amafaranga aracyarimo mbese njyana kuri banka waje kumenya umuntu wari wayifuritse aho aya ntabwo nigeze mumenya ariko nakantu dashaka kwibagirwa kuko biri muri ntabwo nabyibagirwa kuko byari ukunyuzura kwa nyako nyiza yego kuri konti n'amafaranga mu by'ukuri uri umunyeshuri n'amafaranga benshi bafite nari mfite menshi nari nayakoresheje muri research kubyo yari bari bandangije hanyuma rero imyaka umunani ni imyaka myinshi kuko ni ikimenyetso cy'uko ndi fidel ndi ndahemuka uri umwizerwa koko se bo si ngombwa ko nyizera nano wansaba ngo nyizere ariko umunani kuri radio urumva ni ikimenyetso cy'uko ndi faithful ndi fidel hari umukobwa uje twaganiriye yagize isabukuru y'amavuko yitwa Bianca hakora wari uhari namuzi yarahansanze baranabakobwa mu kiganiro je tubwiye ko Costi Radio ngo yamwambuye bivugwa se ari nundi yambuye noneho akakobwa kari gafite iwabo bajijutse cyane kakoranaga na skizi akagira inama kajya kurega kwa inspecteur du travail leba inspector wa Nyarugenge hanyuma abayobozi bari bahari bari mu by'ukuri bajya gushyira mu gaciro kurusha uwahagarutse noneho batizina ryacu rirapfuye ako gakobwa bahita bakishyura ako Bianca baramwambuye warida baramwambuye bari abakobwa bose nanjye baranyambuye mvurana nabo miliyoni 15
so urumva no umuntu wihangana nkanje uzamukura mu Rwanda ndi faithful nini se yo si fidèle très fidèle aussi fidèle qu'un chien umva uska none se ubwo niba rakoze imyaka 8 bakaba bari bakuye mu 15 ugo se ugo hera ku mwaka wa mbere umva bite salade yanje nabwo yari ntoya urumva kandi nani fite nagiraga ibiraka ku ruhande biname mbaruta aya hari hariya haranyoheraga kuko hatumaga ngira exposure abantu banyumva bambona bakama nibiraka yego urumva nabwo nari have gutyo naneho byiyongera gute iyo baguhemba kabiri bakakwambura rimwe cyangwa bakakwambura rimwe bakaguhemba irindi gutyo bigenda bisimbuka bisimbuka icyo gihe rero nabwo no kugenda you get it bakwamburiye rimwe nk'amezi yikurikiranya abiri atatu ane uhora kuvuga uti this is too much nuko kagenda ariko iyo se bakwambuye atatu wajya kubona ukabona baguhembye mabiri icyarimwe uravuga uti eh ibintu banza ari bizima bakwenda bakategereza nk'atatu batakwishura akaba baya atanu bakurimo ejo wundi ukajya kubona ukabona bakubise inkoni mpyisi baguhembye matatu hasigaye abiri bakazongera bagategereza iyo uhatinze bakwambura menshi iyo utahatinze ugenda bakikurimo make that's how things work none se izo miliyoni 15 baraziguhaye oya biri mu rubanza biri mu rubanza kuko sarare nyirizina ntabwo igera muri miliyoni 7 n'igice yego ibindi ni za penalty zizaho kubera byabaye urubanza ibindi ni RSSB ibindi ni za konje nawe urabizi ibintu byagiye mu rubanza amafaranga aratumbagira ubu sari ikizere ko uzayabona Swaki igikuru nuko nzabatsinda nimba tsinda radio kiriho nzayabona nizabita kiriho nzaruririmba nagira neza none se ubu ko ari amaradio hano mu gihugu cy'u Rwanda arimo gufunga nga contact yabaye yegetseho na wamenye igihe izagarukira ugiye kumva kumva Stilwell yegetseho nayo ubaza nabambabaye kurusha nyirayo niba nanjye ndibura yanywa kizina urumva ndamenyekana nkorera n'amafaranga aruta ayo yari bwitwa ko ari sarare urumva so ariko nyine cyawe bari cyawe na mpamvu yo kwemera abantu b'abanyamahanga kuza gukandagira abanyarwanda nk'aho ari zabazanga icyo nicyo nanze njyewe niyo banamyishyura ibyanjye cyangwa bakambwira bati tuzagenda tukwishyura mu byiciro ntabwo mba naragiye kurega kuko imanza ndazanga ariko nta choice nari mfite ntabwo ndi ikibwa cyo kureka abashenzi bakarya ibyanjye gutya nk'aho ndi ikimara no umuntu w'ikijibwe niwe urumva cyangwa umwana utari wajijuka aba afite ikigwari rusake ikaza ikakimuryana mu ntoki ibyo rero mbaretse nabambaye gutyo ku myaka 8 ndacyayitindaho hari ibihe wahagiriye uvuga uti hari ibihe byiza nahagiriye ariko hari n'ibihe bibi nahagiriye ntekereza ko wenda bimwe mu bihe bibi wahagiriye n'ukwamburwa amafaranga ariko reka tunamenye ibihe byiza wagiriye muri City Radio okay ibihe byiza nagize ni ukuba narabonye platform ituma ibyo nkunda mbikora nisanzuye kubera hari no kwambura n'iki niyo wasiba nawe ugutera ibuye wigire mu biraka byawe niyo mpamvu nawe wakoreye menshi nyine ikindi wajya gusiba se cyane ariko ubwo nakaguruhusha bakanyemerera ikindi cyatumye nagize exposure zatumye njya mu mahugurwa mu mahanga India USA Qatar ni henshi cyane nagiye njya kubera iyo exposure so ibyo ni ibintu by'ibihe byiza navuga platform nabonye gukorana n'abantu b'abahanga nka ba KNC gukorana n'abantu bari bazi kuryoshya nka banita kuba narahuriye naramesha tugakora duo icyo nacyo ni ikintu nakwita ko ari igihe cyiza nahagiriye so in fact nimbona yanjye amafaranga nzongera njye mvuga yuko hari ahantu hangize na nuhayobora aravuga ati it's me who made you I recruited you fresh from university urumva so ngo yamaye akazi ngishyushye nyirangiza ngo nta mpamvu yo kuba namuvuga nabi kandi yaranyambuye so what bikomeza umbazi hanyuma
uza uwari uhari ari umuyobozi niwe ukiriho ubu yigeze kugenda noneho tumera neza yewe uvu kuntu meze yewe ndi umuntu nkashyigikira n'abantu bakora ibintu bizima iyo ukoze ibibi ndakuvuma umuvuma ukagufata yatugenzeho aratwambura dufite ikigo gikorera inoti nyinshi miliyoni 60 ku kwezi amafaranga yo kuri payroll yo kumushara atarenga miliyoni 5 kubera ko abakozi benshi bayimbwaga make za 200 munsi abayimbwaga ejo 500 bari bake yego urumva ariko ukabona ukwezi kurashira nishyura abakozi hari haje noneho umujyama witwa Jim Ford wo mu Kenya abanyakenya baraturebaga bakaduseka abanyarwanda nuko mwamburwa ukacucukira kweri adushyiramo politiki yo kugaragaza uburenganzira bwacu bugomba kubahirizwa ndabishyigikira ni nanjye wabisponsorije yego kuko nagiraga amafaranga inama aho yabaye ninjye wishyuye soda n'ibiki byose by'abakozi bose turi gusinya dusaba kwishyurwa icyo gihe tujya kubikora radio twari duhari mu Uganda witwaga Kabayo Arnold twari dufite software iprogramminga ku buryo radio wayishyiraho ukwezi ibiganiro bikajya byizana n'imiziki byose na station ids zikina noneho tubisigaho gutyo tujya mu nama havamo abantu binyebebe butubwa bajya kuturega abandi bamaze gusinya urumva nabo batangira kujya gucinya inkoro hakiri kare do you get it? Ibintu twateguye byari bisobanutse birhomboka. Ubwo yarabagamo bamwe akabahamagara. Ati please ko twasangiye byose ko nguhemba gutya nayo nkurimo uje ko nahitanya guha. Please garuka ku kazi. Nanjye ngeraho. Aramamagara ndamubwira ni ibintu twanditse birasobanutse. Nahano twagusuzuguye urumva bikore nacyuhomba kandi turagaruka twese dukorere ikigo gikomeza gitera imbere yego nabwo ari nje wavamo ngo nje kuba Yuda ngambanira abandi nasinye nabitekereje ntabwo nzanje nyine duhamagarire rimwe twese mu nama nicyo twiyemeje ubwo ahita avuga ati okay byanjye nabi birarangiye nica nta kibazo kirimo icyo gere narahavuye navuye amezi atandatu njya ku yindi radio urumva ubwo namubwiye ndagiye namwandike muri email ushaka nazabikwereka urumva ndagiye ariko nawe nagihe uramara hanga gucyo kuri urarenganya abantu nabwo imana ishobora kwemera ko wambura abantu ubarenganya nabagaragaje uburenganzira bwabo ukabakandagira ngiye nyuma y'ibimweru bibiri mukuru we niwe nyiri radio ahise amwirukana aragenda haza umuhungu wa nyirayo hazari umuntu w'umusirimu arangarura kuko yasanze ibintu byarasubiye inyuma kubera narimwe ntongere ndigenda ubwo wari wagiye kuye radio isango isango wari ku isango wamaze igihe kinini kiba ku isango 6 months nose ubwo kuki wahise subirayo kandi wari uzi ibiye wagiye harani ho hari mu rugo kandi wari ubica ibintu yari yagiye urumva ibintu nari narasize nubatse numvaga nagaruka nkongera hakomerezaho kandi ngana byinjoying hari ahantu ujya ukumva ntabwo ari iwawe urumva so noneho rero ubwo haragiye ndagaruka turakora ariko abana b'abakire n'abakire igihe cyarageze uwo musore arabita yisubira Kampala azana abandi bantu bifitemo ubuganga mugayo buke birongera birabiha ari nayo mpamvu na bya birarane byiyongereye kugeza ubwo wa mugabo agarutse agaruka naragiye gutoza intore hari 2018 ibi naragiye gutoza intore z'abanyamakuru ibutare barahemba bari bagaruye umuco wo guhemba mu ntoki ndaza ayanjye ari he gwaho wari uri leta yari yaraguhaye kujya gutoza yarabishyuye ndavuga nti ugarutse ukimeze uku ndakumenyesha ko tutazashobokana mu nama yakoresheje ikiganiro cyacu atangiye kucica tayiro yacu yayishe byarangiye yigize nka za Kiss FM kwa kundi muvugo amasegonda indirimbo ikabiraje abwira rero oya yewe ndi umuntu w'amagambo ni umuntu usobanura ndi umuntu ha urubuga abantu akavuga iyo stilo ya radio ntabwo nayishobora mu nama turatongana ayinyirukaniramo ndagenda njya muri production ati genda hariya uraza kundeba nyuma y'inoza y'inama unsange muri office tuganire ndagenda njya muri production room
abariho magarara abavuye mu nama bose baza bama felicitations abibona bama ma push abarasuzuguritse arangije atumaho umuhungu we personal assistant ati giroska kima tai ndagenda fata laptop yanje ndigendera noneho ubwo cyo nakoze rero nukwandika ese waranyirukanye cyangwa ntiwanyirukanye kugira ngo menye status yanjye yego ngira imana umujyama wari uhari utaje byari byo yanyandikira ko ayibonye baro ko mbi yari yo kugira ngo nzakoreshe nkibizi biti ko niruka yego ubwo sawa ndigendera ubumenye ko wirukanwe mbifata gutyo kuko bari bazi ko bazangarura mu bundi buryo agatuma ba bo hafi bajye kungurira urumva ndibuka ko umunsi umwe yari yantumyeho ngo bangurire cyo nshaka okay ifi ndayihekenye umutsigi niyo nkunda ndayinyoye wo twikiraho afishi y'igihe tuzatangirira ikiganiro cyane narameje hano kuri this nibwo yasohotse ubukobwa ari urimo kubigura yohereje finance manager arayibona amarira muzenga mu maso kugurira ibyo yatumije biramunanira ene nuko nyine naji nuko najana bari baziko bazangarura bize birashoboka nuko byagenze afishi ujye uyibona no kuri kuri ndatekereza ku kuri Twitter iyo bari kwamamaza ikiganiro cyacu zinduka haza ifoto ndi kumwe n'arameshi nambaye agashati karimo umutuku n'uturongo tw'umweru twere muri nk'umukororombe hari yafishe yose y'ikibirori urimo kugurirwa gafi kamutse ngarukanwa nari bugire ubu se hari kizegere yuko azahujya akagukurana akakujyana dararanje imyaka ndimo urumva ntabwo inyemerera kujarajara dararanje cyarage nari singo I'm no longer single ubusubye ko ntekereza ko atabitekereza ndi kuburana nawe iyo duhuriye mu rukiko turamutuka turamutuka tutireba wasubiye inyuma mwarakennye kandi byatewe no kurya wenyine gushaka kurya wenyine ugacura abakoreye amafaranga ariko kuzaga cyane babisekeje yago uti turamutuka tukamubwira warakennye ehe wasubiye inyuma wararangiye waguraga imodoka nshya buri mezi atatu none iyo ugendamo ndabona yoroheje ehe usigaye ugenda mu modoka nziza kumurusha se oya ibyo sinjya mbivuga imana izabimbabarira kayikomereze iki ni igice cya mbere unyemerere dusoreze ahangaha ku bakunzi bacu wari urimo kutubwira ku byiza wagiriye muri City Radio n'ibihe bibi wahagiriye n'uburyo wagiye ugongana n'uwari umuyobozi n'uburyo wambuwe unyemerere tuzakomereza ahangaha tuvuga uburyo noneho iyo afishi yasohotse barimo kukugurira gafi bakugurira mitsingi maze kuyinywa utubwire sene yakurikiye ibyumva ndyohewe rwose buca bumva tuvugira hano turirimba ngo zinduka mu radio disimama ukabyara we finito akira mikoro bakoze cyane tuzakomeza mu gice cya kabiri